ibintu bikomeje guhindura isura no kuva ku rwego bijya ku rundi kubera ko ibihugu bikomeye byahisemo guhimana ibihugu bikomeye byahisemo guhimana uko bihimana niko bitwegereza intambara ya gatatu y'isi yose ngubu mwagiye mubona ibijyanye no gutanga uburenganzira ku ntwaro kugeza Ukraine ukureni aibitero kuri radari ziri sitratejike z'abarusiya uyu munsi Ukraine bamerewe kurasa mu burusiya bakoresheje intwaro n'abahanga b'abanyaburayi ibintu Vladimir putini nawe yavuze ati natwe turatanga intwaro z'amamisire hirya no hino ku buryo mu giye guhangayika ibyo ni ibintu byo guhimana guhimana bagenda bazamura volime volime ariko bitwegereza intambara ya gatatu uyu munsi rero haravugwa imyitozo y'abarusiya hafi y'ubutaka bwa leta zunze bumwe za amerika ha ngaha muri karayibe akaba ari imyitozo igiye kuhabera irimo indege n'amato n'abasirikare benshi cyane akaba ari urusaku rukomeye cyane rugiye kubera hafi y'ubutaka bwa leta zunze bumwe za amerika ibyo rero tugiye kubiganiraho muri podcast ribuze kutugeza ku mirongo y'urugamba aho minisiteri y'ingabo z'uburusiya yatangaje uduce dushya twafashwe n'ingabo z'uburusiya ibyo byose turabiganira kuri rafiki podukasti nizera ko mumeze neza aho muri hose gushimire wowe wamaze gukanda sabu wowe w'umunyarwanda w'umunyamuryango umunyamuryango wemewe w'iyi podukasti nawe kandi ubikoze nguha ikaze n'abandi mwese mbasaba gukora sabu no kurikinga no gusheyaringa kugira ngo iyi podukasti yacu ikomeze yaguke aha songe uko nari mbivuze rero ibihugu bikomeye amerika ubushinwa e, uburusiya ndetse n'ibingibi mu kwaha kw'abanyamerika urabona ko kumvikana ku buryo isi gomba gukomeza kubaho biri kubananira imirongo bari bamaze igihe bagenderaho yose bamaze kuyisenya icyo wakwita ordre mondiale uyu munsi yabaye desordre mondial. ibyo bari baravuze ko batazakora byose ubu barabikoze ni putini uri gucukura ibitoro na gaze n'amabuye y'agaciro muri muri artike e, ni putini uvugwaho n'abashinwa bavugwaho kohereza intwaro kirimbuzi mu isanzure e, intwaro zikomeye zirimo koherezwa hirya no hino ubu noneho abanyamerika batanze uburenganzira bwo kurasa ku butaka bw'abarusiya iyo yose ni imirongo yaririnze isi yaritumye twese tubaho tugatuza yaritumye uyu munsi ibihugu bitacyubaka ubuvumo bwo kuvuga ngo bateye ibisasu twahungirahe he isi yari maze kudamarara kubera ko iriya mirongo bari barashyizeho yarubashwe by'igihe kirekire ibihugu bigenderaho ariko kuva intambara ya ukrene yatangira hahise hazi ikintu cyo guhimana giteye ubwoba kuva abanyamerika batangira gusa naho bakora ibintu bava mu masezerano amwe n'amwe muribuka ko abanyamerika ni bo ba mbere bavuye mu masezerano y'ibijyanye n'ubwirinzi bwo mu kirere amasezerano bari bafitanye n'abarusiya abanyamerika bahita bayavamo bituma n'abanyarusiya bajya kubaka ubwirinzi bwabo aho niho hatangiriye ubundi ibintu byo guhimana urakoze gutya nanjye ndakora gutya abarusiya n'abashinwa bakabona uburyo abanyamerika bava mu masezerano yose nta kibazo batanabifata nk'ibintu bikomeye na ho bahita babona ko bashobora kuva mu masezerano runaka runaka aribwo Putin yavaga mu masezerano arinda aritike akavuga ati ibyo ngibyo natwe turabirenze bakaba ari gucuruza gaze nyinshi cyane iri guturuka ahangaha muri aritike na za peteroli n'amabuye y'agaciro ibyo byose ni ibintu birimo kugenda bitwerekeza ahantu habi ahantu habi kandi abanyamerika barabibona ariko nta kindi kintu babikoraho kubera iki rega buriya abanyamerika nimwibaze mu uburusiya budahari hatariho uburusiya ubwo se neto yaba iriho neto yabaho ite ninde wayijyamo ahunga iki yirinda iki ni ukuvuga ngo hari poropagande yakozwe kuva intambara ya kabiri y'isi yose yarangira hari propaganda yakozwe yo gukanga abanyaburayi babumvisha ko uburusi ari igihugu gishobora kuba cyabamira isaha n'isaha ni noneho ibihugu by'abanyaburayi byumva ko nta handi hantu byahungira umusoviyeti kukorumva bakoze neto abasoviyeti bagihari ibihugu by'uburayi noneho bibona ko nta handi hantu byahungira neto atarimu kwaha kw'abanyamerika cyangwa se mu ibaba ry'abanyamerika ariko mu by'ukuri hatariho abasoviyeti ngo nyuma yaho habeho abarusiya ntabwo neto yabaho nta mpamvu zayo nta ntawayijyamo nta n'impamvu zo kuyijyamo ari nayo mpamvu mu kiganiro Vladimir Putin yakoranye na na kefsoni murabyibuka ko yaravuze ati njyewe ubwanjye nasabye nasabwe kirinitoni ko uburusiya bwinjira muri neto umunyamakuru ambwira ati ariko muri neto kutanga amabanga ati n'ubundi muri murikirg amabanga yose, yose abanyamerika bari bayafite bari bemerewe kugera ku nganda zacu zikora e, ibya kirimbuzi bakareba ngo ni kantitinganagute duprodusinga so kuba twajya muri neto tugasangiranabaamakuru cyari ikintu kiza ariko vladimir putin nawe iki kintu yakivuze atari uko yifuza kujya muri neto ahubwo ari nko guca abanyamerika kugira ngo abereke ko ni nko kubwira clinton ati ntahari ntahari iyo neto ntabwo yabaho ntahari iyo neto ntabwo yabaho mu by'ukuri ni nkaho aricyo cyo Vladimir Putin yashatse kubwira kubwira clinton ibyo bintu rero byo guhimana gukomeza bahimana uyu munsi batanze uburenganzira bwo kurasa ku butaka bw'uburusiya mwabyumvishe ko Eh, abarusiya abarusiya barakaye cyane vladimir putin yavuze ati dushobora natwe gutanga inku hu, intwaro zimisire long range missili tukazitanga hirya no hino aho mujya gushotorana hose aho mujya gushotorana hose mugasanga misire zirahari zirabategereje mutari bushobore guhangana na nazo ibyo ngibyo ibjong, ni ordre mondiale iri kugenda ivamo desordre mondiale ndabisobanura gutya ibi bihugu uburusiya amerika ibi biri muri vito abashinwa wenda ushyiremo na za isiraeli na zaki ibi bihugu bifite amasezerano runaka hari intwaro runaka udashobora gupfa kugura ntushobora kujya kugura misire ziteye imbere uri igihugu icyo ari cyo cyose ntibishoboka hari amasezerano menshi cyane menshi cyane ari nayo mpamvu mubona kugeza uyu munsi erdogan arimo guteganya imitego niki na neto kubera ko arashaka ko bamugurisha F efitransenk cyangwa se efu efu tatifayive murabizi ko turukiya kugeza ubu ngubu kubera ko ari igihugu cy'abarabu abanyaburayi batajya bizera murabizi ko banze no kubaha karibu mu bumwe bw'uburayi kugeza ubu ngubu ni igihugu kitari cyagahabwa, izo f35 cyangwa se f35 unarebye hano muri siriya ukareba uburyo abarusiya barindamo leta ya siriya na asada ariko bakareka israel igakomeza kurasa muri siriya uko yishakiye ntibahe siriya ubushobozi bwo kuba yarasa muri israel ayo ni y'ibihugu bikomeye avuga atioke nta ribi genda urinde ubutegetsi bwa bwa siriya ariko natwe tubangamiye tuzajya tuharasa kandi ubu butegetsi duhanganye nabwo ntabwo wemerewe kubereza intwari zinizi abarusiya barabizi ko izo ntwari batagomba kuzitanga kuri siriya ayo ni amategeko cyangwa se ama cyangwa amavuga ntabwo ari amategeko ni ubwumvikane buba busanzwe buhari hagati y'ibyo bihugu bikomeye bikomeye kubera ko ni mu ibazi iyo iyo abanyamerika bajya kwa salamu bagasanga hari ikoranabuhanga rya gisirikari ringana bazitanzeyo abanyamerika bashoboraga kugwa muri iraki bari benshi cyangwa se muri afuganistan cyangwa se muri ribiya abanyamerika bo bahura mu ntambara hirya no hino hirya no hino ku buryo kubabwira ngo gutanga imbunda zikomeye ahandi hantu bo babyumva vuba nk'uko twabivuze mu kiganiro so. so icyo bita ordre mondial nta kindi ni kuri ya biriya bihugu bikomeye bisanzwe bifite imirongo byumvikanyayo bigomba kugenderaho n'uburyo bisanzwe birekurirana hagati yabyo isi igakomeza igatuza ariko uyu munsi iyo mirongo yose irimo guturizwa irimo kurengwa irimo kurengwa ejo mu kiganiro narababwiye ni siriya uyu munsi bayihaye izo long range misile cyangwa bakayikoranabuhanga ryose yifuza nk'uko barimo kuri kuriha ukurene abanyamerika bahangayika bafite ibigo bya gisirikare ahangaha muri siriya bafite ibigo bya gisirikare muri Iraq bahangayika biteye ubwoba so uyu munsi rero kuba abarusiya bagiye gukorera imyitozo karahabutaka mu nkengero za z'amerika ahangaha muri kibana na na venezuera muri iyi nyanza yo muri karayibe ni ikintu gikomeye cyane abarusiya bakaba bahagurukije amato menshi n'indege nyinshi bibiri bashaka nabo kwereka abanyamerika ko nabo bafite ubushobozi bwo kubikorera hafi yiwabo nkuko abanyamerika bya hano biri muri neto yegeranye n'uburusia o bari kwitozanya n'abanyakiba n'abanyavenezuela ibihugu n'ubundi bitumvikana na, na leta zunz bumwe za amerika ahbyo byaibabwira amerika iraryama igasinzira kubera ko iziko muri kiba nta misire yaturukayo yaza kubatera ntayo kiba igira muri venezuela ntayo bagira so igihe cyose rero izi ntambwe zizarengwa ibihugu bigahabwa izi misire isi izaba igiye mu kavuyo ordre mondiale ibaye desordre mondiale twabonye macro mu magambo menshi cyane mu gihe bizihizaga intuzawimusi wa debarikema cyangwa se ddayi avuga ku kibazo cya ekure na uburyo abafaransa bagomba gukora uburyo bwose bashoboye Putin agatsindwa, ibyo byose uburyo yibagize amateka y'uburyo abarusiya babaye hafi abafaransa uburyo ndetse hari abafaransa ahubwo bagiye mu gisirikare cya hitireri bagatera uburusiya n'ubu ngubu imbere ya ambasade y'abafaransa mu burusiya hari ibyapa by'amafoto manini cyane y'abafaransa bari, bari bari mu gisirikare cya hitireri ubwo bari barimo kurwana n'abarusiya handitseho ngo nka bafaransa amwe mwe gusubiramo ikosa ryakozwe n'abakurambere banyu ngo mwongere mwifatanye n'abanazi ibyo ngibyo ni ibintu bimanitse imbere ya ambasade y'abafaransa i so iyi myitozo nta kintu kirenze nayivugaho gusa ni ibintu byo gushotorana bashotorana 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 kuko amerika byayirenze amerika byayirenze byayirenze ubungubu none isi iravuga iki iravuga ngo baje kudushotora baje hafi yacu kandi yihora ihora hafi ya hafi y'uburusiya ntibishoboka ya ni ibyo ngibyo rero reka twigire ku mirongo y'urugamba turebe uko ibintu byifashe eeeeh wabanza kumenya ko ikirere muri iki cyumweru yakajije ibitero ku rwego rukomeye cyane aho yagabye ibitero bya dorone makumyabiri n'umunani hejuru ya kirime ariko zose zikabasha gusenywa ikagaba ibitero kuri bergorode ikagaba ibitero kuri kubani ikagaba ibitero kuri ikagaba ibitero mu nyanja ya zove aha hose ni ahantu bakoresheje amadolone menshi cyane n'izi hayimasi bagerageza kurasa asa pozisiyo z'abarusiya ibi ngibi rero bikaba minisiteri ingabo z'uburusiya itangaza ko izi dorone zose n'izi misile zabashije guhanurwa usibye igisasu kimwe cyabashije kugwa kuri aparitema ituwemo n'abasivire muri ruganski ikaba yahitanye abantu akaba ari ubwicanyi rero butangiye gutangazwa na minisiteri y'abarusiya nyuma y'uko uburenganzira bwo kurasa hose ku butaka bw'uburusiya butanzwe minisiteri y'ingabo y'uburusiy ikaba ivuga ko ibi bintu bitemewe kandi ko nabo bagiye kugira icyo babikoraho tutaravanga ku mirongo y'urugamba aka gakuru ntago ni murabizi ko abarusiya ubungubu bari kubaka ikigo cya gisirikare gikomeye cyane muri sudani kizajya cyakira amato y'intambara y'abarusiya ndetse n'abamarini b'abarusiya bakazajya baba ahangaha muri sudani nkuko rero minisitiri w'ababanyi n'amahanga wa sudani yabivuze yavuze ko ari win win ari amasezerano ari win win kabisa kubera ko na sudani ubwayo ifite inyungu muri aya masezerano E, ikindi turi buvuge ni ifatwa ry'agace abarusiya bamaze gutangaza mu kanya e, minisiteri y'ingabo z'uburusiya imaze gutangaza ifatwa ry'agace bita paraskovievka paraskovievka ari akaba ari agace ko muri doneski kamazemo intambara igihe kinini cyane ubu ngubu abarusiya bakaba bamaze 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 kukigarurira nkuko bitangazwa na minisiteri y'ingabo z'uburusiya iyi minisiteri kandi ikaba itangaza ko ingabo zabo zikomeje kugenda za, za dvensinga muri e, muri siviri ndetse no muri kupianski aho abarusiya bemeza ko ingabo zabo zirimo kwitwara neza cyane e, Biden rero Biden aremera ko gutanga uburenganzira kuri gutanga uburenganzira kuri Ukraine bwo kurasa mu burusiya ari esikaresheni ishobora kugeza isi mu ntambara y'isi ya gatatu ariko akaba nta kintu abikoraho muzehe bayideni rwose arasekeje cyane ubu ngubu yibereye Paris ejo namubonaga amaze gusuhuzanya na na francois oranje noneho icyo yakoze n'iki yahise atangira kwicara bataramwereka aho yicara nta ntebe ihari inyuma bikaba ari ibintu abanyamerika bakomeje kwibazaho ejo bundi habaye inama muri mezo buranshe inama barimo kuganira ku bijyanye na kampani y'umusaza bayden bayden ngo abatera ubwoba cyane aho yacecekaga umwanya munini rimwe na rimwe akanyuzamo agahumiriza ndetse bakibaza ko ashobora kuba yaguye igihumure ariko uyunguyu akongera agakanguka ariko meza buranshe ikomeza itangaza ko ko muzehe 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 ameze neza ko nta kibazo ko azakomeza kwiyamamaza n'ibyo twavuga ku mirongo y'urugamba ni aka gace minisiteri y'ingabo z'uburusa imaze gutangaza ko yamaze gucakira intambara rero ikaba ikomeje nk'uko mubizi abanyamerika bakaba bakomeje kubeshyabeshya ko nta baspesiyalisite babo bahari muri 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 y'ikorere ariko barahari benshi nibo bari gukoresha izi ntwaro ntabwo turi bugende tutavuga uyu munsi ibitero bya ikorere byabaye byinshi hano ndabona ni kayele rasinozayi uyu nguyu ni gavanawa kirimeya aha ni gavanawa sevastopole aravuga ko sitiwesheni muri muri ikomeye cyane kubera ibitero by'amamisire n'amadrone y'abanya Ukraine biri kuba byinshi cyane so ibi nibyo twaganira muri aka podcast kagufiya wibuke gukanda sabu niba utarabikora ukande kuri layike usheyaringe kugira ngo podcast yacu ikomeze yamamare amahoro kuri mwese ndabakunda cyane